twagushije imvura pe imvura zo ndazise ariko none ingiye bitewe n'ukuntu yaje isenyura amazu nabonye ariyo yaje irenze kuyozo twagushije ariko naye navuze ni mana bitewe impamvu navuze ko ari manda y'imeruka mu myaka namenyeho ubwenge nari narabona ibisenye nkuko nguko birenze nk'icumi ubone ngo bigiye biragiye noneho warebaga aho utuye ku ishyamba ukabona nta shyamba wabona noneho imirabyari irimo inkuba ari ibintu ubona nabonaga rwose ari umunsi wacu imana yateguye nabonaga twigendeye ni bamwe mu baturage bahuye n'ikibazo cyo gusenyerwa n'ibiza by'imvura yarayiguye ifite inkubi y'umuyaga mwinshi igasenya amazu atari make aho kugeza kuri ubu ngubu amazu asaga 38 yamaze kugenda ibisenge byayo amwe muri yo akaba yanasenyutse ku buryo nta buye ryasigaye rigeretse kuri indi aba baturage bo mu kagari ka Nyakabungo wo mu murenge wa Jari baganiriye natwe babashimangira ko ngo ibatari ibiza ahubwo babifata nk'impanda y'imeruka Mbese muri makeya no gutangira kuri zero kandi namwe ubuzima murabureba bwo muri COVID-19 twasabaga ababwa kumva afite umutima utabara kuba yadutabara namwe ngira ngo murabibona mwarahese umwana umwe ntago nza hano yagiye gucumbika mubonye mu gitondo ubundi nge naraye kumva bavandimwe kumuturanye ariko kugeza ubu ngubu nawe twari turi inzu no baba mu cyumba kimwe na saru twaraye duhekeranye ibaze mu muryango ibiri iri mu cyumba na salon n'umugabo n'umugore ni ikibazo ubu sinza nongera kurara murasaba iki turasaba ubufasha nyine bw'ibanze kandi na leta ikagiye kadutera inkunga kugira ngo tubashe nk'ubu nta bushobozi rwose mfite badufashije rero badushakira ukuntu badusanira tukabona natwe kuba mu buzima busanzwe nta mugabo ufite ntawe mfite yinuye mudugudu akagari ni mudugudu wa rwanko mu gari kagateko murenge wa Jari nakoze cyane nakoze namwe ugereranyije agaciro k'ibyo byangiritse bya bifite nk'amafaranga ngahe ubaze mu mafaranga mafaranga ni nka 1800 esakaro inzu imyenda yo kwamba nta mwenda n'umwe dufite ibyo kurya byangiritse byo twe dufite nk'ubwo gafutwe twarabonye kanyagiwe kugeza ubu ngubu nta nubwo turabona ikintu dushyira mu nda sinizeye niba hari icyo turi bubone uyu munsi mbese urumva ni ikibazo ubana n'umuryango w'abantu bangahe tubona turi umuryango w'abantu batatu iyi nzu yari yawe cyangwa wakodeshaga iyi nzu yari yanjye ku bufatanye n'abayobozi b'umurenge n'umudugudu baramfashije mu gihe gishize barampa umuganda yari itarageze igihe cyo kuzura rero ibirongera senyutse n'umuganda bampaye kugira ngo izamuke ujya witwa Mukakayumba Clarisse amazina yanjye ni Majyambere Safari nkaba ntuye mu mudugudu wa Rwankuba murenge wa Jari ubuzima narimbayeho n'ubundi bwari bugoye ariko ntabwo byari bikanganye nk'iyo mvura yo yaje irenza kuko nabaga mu nzu inzu aho nari mfunguriwe naraje ndakajya ndayigerageza ndayubaka aho nyubakiye ya mvura y'ubushize yaraje ikuraho igipande iragitwara none uyu munsi bwo kubera ko hejuru n'ubundi hari harabaye nk'ahavuye hari utubati naye narashizeho yajita n'ubundi irongera irabitwara inkono byo natekaga n'agafu bari baduhaye mu iyi korona yaje iratabika neza nanjye ku buryo navuze semana ubu imfura imfatanyije na korona inzara noneho ku mbugaho aho yitwa hagatoki kari kari ngo insina reka reka yaje irakubura neza n'umwana w'insina wazamukaga ishyira hasi navuze nicyo koze iki ni icyorezo imana nidufashe leta niba yongera ikaduha agafu ntawamenya uko biri bugenda urabona nta kazi kariho ko ni nyagasani
Ubwo rero kubera ko imvura nabonye hari ahantu yaturikije inzu hagana ruguru irarobora hejuru ibindi yari yavanyeho nubwo narayishyiraho ariko n'ubundi ntabwo navuga ngo yongeye ikagwa nabonaho nerekera. Ubwo rero ngize amahirwe Imana yamfasha nkabona ko leta wenda hari icyo yadufasha kuko nubwo ndaho ngaho nari mpakozeho mfunguye kandi nta mirimo umuntu afite urumva ko ari ikibazo. Usibye inzu yasenyutse n'ibyo byangiritse nta muntu wigeze hatakariza ubuzima. Oya, ubuzima bw'Imana yaturinze nta muntu wahatakarije ubuzima ariko imyenda ye yacitse iradu Imana yo yabonye ko ibi mbese burya Imana yishobora ibyayo kuko nanjye ubwanjye nagiye gufata nk'ibati ryavuye hejuru ku gisenge niryo ryankanze nagiye kurihunga ngiye kubona kuko imvura ukuntu nta nubwo amenyaga ko ari imvura wagira ngo ni ibintu birimo nahungaga nkabona insina zirimo kwikubitagura hasi nkabona ibiti bya ubi biti byikubitagwe hejuru y'amazu n'iki ntago mbese sinavuga ngo umuntu yahungaga ikisi ko byabaye ibintu birenze nyiretse ko Imana yadufashije nta bindi twebweho nta muntu wabonaga icyo yavuga. Ese imvura yabwanye ubukana bungana? Ubukana bw'imvura bwaje burenze twajyaga tugusha imvura ariko iyo ukuntu yari imeze bitewe n'uko ibiti bishoboka byose wumva ngo ni igiti yatemaga ukajya ngo ni umuntu urimo gutema yaje irenze ibisenge ubushize ntabwo twagushije nk'uku ngo amazi agende nk'uku ariko noneho iyo umuvuduko yazanye yaje isenyura ibisenge mbese iyo murenge wacu wagira ngo ni ibyari byawuteyemo umuntu ari kureba aho umwe wenda wakarize wenyine ariko urareba umuturanyi wawe ugasanga nawe ameze uwajya kure we hepfo ugasanga nawe ameze ubwo byatewe uretse leta niyo yadutabara. Wari ufite umuryango w'abantu bangahe? Jyeho umuryango nari nabagaho njyenyine kubera ko nari ntarabona ubufasha uwo mfite uba hanze nawe sinzi uko haramutse ariko njye nari nkiba njyenyine kuko niyo aho nari nkifunguriwe nibwo niforomaga ntabwo ngoranye n'igihe njyenyine ariko nanjye birakomeye. Ubona hatagize igikorwa nyuma y'ibi biza byabagwiririye murabaho mute? Oya, nyagasani Imana idufashe leta igira icyo idukorera kuko twebwe se wakora iki muri covid nta kintu nta kazi ntaho werekera ujya kugwa akazi ahubwo ati se ndaguhemba iki ukabiberwa rero ubwo uretse nyagasani ikorere muri leta ikadufasha ikareba ko hari ikintu yaturamiza naho ubundi twebweho byatuyobeye se wakora iki ko byatuyobeye warayiryamye ute? Reka nta kuryama naryama se ari mu mazi nabuze aho ndyama nerekera ku mugabo duturanye bita Manweri bwo ku ifamu niho naryamye ariko nawe nabonye amatungo yari ari nawe hafi kugenda ubu nawe mbese ni uko umuntu ngo agenda avuga uko yabonye ibye ntabwo nabona uko mbiheraho byanyobeye. Niyo mpamvu rwose ndi gusaba leta ko yagira icyo ikorera uyu murenge wacu kuko twebwe ntawarira rumwe twese umwe yikubira yishyira ariko urebye uko bimeze uyu murenge wacu mutufashije mukatuvuganira wareba icyo wadukorera kuko burya umuntu arira rumwe none ni rusange amazu ageze mu hafi mu 15 niba atari 20 insina muntu yakaririyeho ubu nta gatsina gahagaze nta giti nicyo nibura wavuze ngo wasakara urasakarisha ikihese ko umuyaga wahereye mu ishyamba uvuye mu ishyamba winjira mu mazu uvuye mu mazu winjira mu nsina ubwo rero urumva ko ni ibintu bidukomereye. Ese imvura yatangiye kugwa sanga? Iyo mvura yatangiye hagati mu masaa moya n'igice ishyira saa 2 saa 3 kuko yaguye nk'amasaha nk'abiri n'igice hafi atatu yaguye nk'amasaha abiri cyangwa atatu kuko yatangiye saa moya igeze hafi saa 3 n'igice ariko mo hagati mu masaa 2 n'igice saa 3 nibwo yazanye ubukana burenze kuko umuyaga wagiye uriyongeza ukumva aho inzu iyo ariyo yose yajegeraga ukabona ko nta nzira ibusigare ubwo rero ibiti biratemagurika iki nuko ubwo nta kuntu umuntu yabona byarindenga kandi namwe mubirebye urebe nko ku musozi aho ibiti byagiye ishyamba ryose ryararika cyangwa insina nawe rero urureba ntabwo njye nawe nuko mbivuga byaturenze twebwe byaturenze.
Ese kuva wabaho imvura nk'iyi ngiyi hari ubwo wari wabwaye ubone mu buzima bwawe? Oya. Twagoshije imvura pe. Imvura zo ndazise. Ariko none iyi ngiyi bitewe n'ukuntu yaje isenyura amazu. Nabonye ariyo yaje irenze kuyozo twagoshije. Ariko naye navuze ni mana. Bitewe impamvu navuze ko ari manda y'imeruka. Mu myaka namenye ho ubwenge. Nari narabona ibisenye nk'uko nguko birenze nk'icumi ubone ngo bigiye biragiye. Noneho warebaga aho utuye ku ishyamba ukabona nta shyamba wabona noneho imirabya irimo inkuba ari ibintu ubona nabonaga rwose ari umunsi wacu Imana yateguye nabonaga twigendera oya n'uwari uri mu cyaha yavuze ati Imana nyiza kuko nko muvandimwe duturanye we yaryamye akajyaho n'igisenge kiri kwigira hejuru mama Diane we yavuze ati yewe Imana ubu koko wambabariye inzu yanjye nigenda ubwo rero nibwo kibye cyabyinaga kikagaruka kikamwidina hejuru kandi noneho n'umufashe we ntiyarahara akavuga ati su ndakora iki ubwo njye kuko njye nizibukiriye urabona ipantaro do hano namaje kwizibukira numva avuze ati birakomeye igiti cyaje gihita kimfata ku ipantaro kuko narwanaga n'amabati noneho numva ati safari we niye niyo madiyani ceceka ni njyewe nagiye ubwo rero ati njyewe reka nkinge ubwo umufasha ntaho ari uhari ariko mu gitondo nabonye twese ariho ahumeka ubwo ntacyo turi gushima Imana ikibazo dufite gusa utaka kovide bari baduhaye muri kovide urabona ko nta hantu wabonaga aho duhisha twanyagiwe twabaye nabi ntabwo wabona ubwo ni uko nyine kandi urabona n'akazi usibye n'amazu yasenyutse ntimuri bunikore ku munwa wakura ku munwa utese utwo baguhaye twanyagiwe reba nta hantu waduhisha hera nko kuyu mumama wa wabonye ko we yanasanze n'utwo yaravuye guhaha buriya ni we ne barakamitiye ko turayarazanye n'udushyimbo urabona ko abana ba hari ukuntu wenda urabona twese ntabwo twejeje niba baraduha utudushyimbo kaba wari yadutetse kubonye ahataguturayi imvura ko yasanze atari yanadushyiraho ubu rero urambwira ko hari ukuntu yabigenze yarya ate n'utwo yakariye twagiyemo ibitaka ntiwabona uko buriya uretse nyagasani gusa niyo yo kudutabara harya bakwita nyanyita Amajyambere Safari usibye kuba ari amazu y'abaturage yasenyutse umukuru w'umudugudu ashimangira ko n'ibiro by'umudugudu abaturage bari bishatsemo ubushobozi bakabyubaka ngo nabyo byasambuwe n'iyi nkubi y'umuyaga nitwa Sinumva yawe Simone umukuru w'umudugudu wa Rwankuba mu kagari k'Agateko umurenge wa Jari nk'uko mwabibonye aho twageze imvura yahereye saa mbiri n'igice za nimugoroba igwa hazamo umuyaga mwinshi ubwo abaturage batangiye kudutabaza twagejeje saa tatu nibwo twatangiye kubarura amazu yari amaze gusenywa twageze mu ijoro rero tumaze kubona amazu ageze mu icumi ariko ubu kugeza muri gitondo amazu tumaze kubarura ni 13 harimo insina z'abaturage n'imyaka yari iri mu mirima nayo yagiye yangirika kubera ubu muyaga wari mwinshi ubwo rero harimo ndetse n'ibiro by'umudugudu nayo byasenyutse kuko uwo muyaga wari umuyaga w'ikiza umeze nabi tukaba turi mu gusaba leta yuko nibura ku rwego rw'umurenge wa Jari rwatubonera ibiti byo kugira ngo dufashe abaturage kugira ngo nibura tube dusubije ayo mabati ashaje ariko yangiritse cyane kuko hari n'ayo abaturage babuze kuko yagiye aguruka ajya mu mirima atwawe n'umuyaga ikindi abaturage bari bari muri guma mu rugo nta abenshi nta kintu bari bafite n'ubundi bari bari mu gufashwa n'ubuyobozi kugira ngo babone ikibatunga kubera ko guma mu rugo igiye kumara hafi ibyumweru bitatu abaturage benshi nta kintu bari bafite ku buryo hari ikintu bari barizigamye amabati menshi rero yagiye urumva nta bushobozi bw'imisumari bw'insinga zo kuzirika ibisenge n'inzara ubwayo n'ibibazo urumva ibibazo ni byinshi biba bihari ariko ikibanza tujya gukora ni uko n'ubundi imvura iratombatomba kugwa birasaba rero yuko niba twaba dusubijeho ibyo bishaje ariko tugasaba leta yuko yajya ikitwunganira nk'ayo mabati y'abaturage ndetse n'ubundi buryo bundi bw'inkunga bwaboneka leta yadufasha
Ikibazo cy'abaturage bibasiwe n'ibi biza byongeye gushimangirwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge Bwana Ndanga Patrice ku murongo wa telefone aho yagize ati nibyo koko imvura yarayisenye imiryango 39 barimo 14 mu kagari ka Nyakabungo na 25 mu kagari ka Gateko so ubungabo niho twabashije kubona bahuye n'ibiza nimugoroba ku bufatanye n'imidugudu batuyemo ubungubu baba barasubizaho ibisenge byabo cyerekeye rero abashobora kuba bangirijwe ibyo kurya bitewe n'imvura nabyo turacyakusanya imibare ngo turebe niba hari wahuye n'ikibazo gikomeye turareba uko tumugoboka tugushakira icyo kurya hari amazu twabonaga yasenyutse ku buryo kuyasana bitari bushoboke ari nacyo bahereyeho basaba ko bashobora kuba byibura banahabwa icumbi ryaho kuba ubundi bakaba banasanirwa muri rusange twagezeho yagiye yangirika n'ibisenge byagiye biguruka kandi ubona bitari biziri so twagiye tujya inama rero ku bandi baturage batasenyewe ko bagomba kwiga kuzirika ibisenge byabo baraba barasubizwaho ibisenge rero ubwo nyuma tubonye ko hari udashoboye kuba kwisanira twafatanya tukareba uburyo twamutera inkunga nawe akongera akabona icumbi aba baturage basaba ko mu gihe batabashije kwisanira ndetse no kubona isakaro mu gihe bakirindiriye ko bakabaye bahabwa ubufasha n'ubuyobozi bakabaye bacumbikiwe mu byumba by'amashuri hirya no hino ndetse bakanakorerwa ubuvugizi bwihuse bakabona icyo gutekeramo n'icyo barambikaho umusaya dore ko matora zabo zamaze guhinduka icyondo BTN TV mu murenge wa Jariho mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Papi.